Ndabashuje mwe mwese mukomeje kuntega amatwi no kundeba kuri YouTube channel ya US TV ariyo Unity Star TV. Mbahaye ikaze mu kiganiro cya US News. Aka ni agace nabatangarije ko n'ubundi nzajya ngenda nkabagezaho rero aho ngiye guhera ubu ni mu ntara y'Iburengerazuba. Niko gace tugiye kwibandamo turebe mu makorari bimeze bite, hanyuma ubutaha tuzareba no mu zindi ntara tuzajya tugenda tuzamuka hano i Kigali, mu majyepfo, mu majyaruguru, mu burasirazuba, gutyo dore uko bimeze. Hanyuma harimo ibintu byinshi, icyo usabwa no gukurikirana ukudutiza amatwi n'amaso tukajyana noneho n'ibitekerezo mukajya mugenda mubishyiraho. Turi kumwe, reka tugaruke mu kanya dutangira. Yego, icyo nakubwira cyo nuko uburyo ntangiyemo reka nihereho kubera ko nanjye njya mpimba, ndi umuhanzi. Nabagejejeho ko ndimo nshyira hanze alubumu y'indirimbo 100. Abantu benshi babifashe nk'ibintu bya scam. Nibyo, ayo makuru niyo ngiye yakubwira, ni njyewe nyine uzakubwira ibindi azaba kubeshye. Alubumu y'indirimbo 100 yararangiye, nayitangiye 2018 irangira 2022. Iyo ni alubumu y'indirimbo 100. Hanyuma hari n'izindi zirengaho zo zaje nyuma yaho zigeze muri 45. Izo ndirimbo zose zirahari. Rero ndi kugenda ndekura imwe gutyo kuko nabonye indirimbo 100 kuzirekura icyarimwe. My God, kuzumva ni hatari. Hanyuma ubu ngeze ku ndirimbo ya 9 imaze umunsi umwe, yitwa Nzakunambaho. Kuri YouTube channel yanjye Iradukunda Elisha. Ego niho indirimbo zose wazisanga. Tugeze ku ndirimbo ya 9, indirimbo nziza cyane, Nzakunambaho, wajya ukayireba, imeze neza. Hanyuma andi makuru ntaratangira ngo nje mu gace k'Iburengerazuba, nabonye iki kibazo cyo tugisangiye, insengero bazifunze, bari kugenda bazifunga. Iki kintu tuzakirebaho wenda kubera ko ubu ikiganiro ngitangiye n'injye nyine, ariko ubutaha hazajya hagenda hazamo n'abandi batubwire, tugende duhana ibitekerezo. Ariko igihari cyo nuko insengero nyinshi zifunze kubera ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Reka ntangire rero mpere Rusizi. Hari korali yitwa Mu Biganza Byera, baheruka indirimbo bita Nkunda Ubucuti video lyrics. Imaze ukwezi bano bari mu kazi, bari gukora courage cyane, ntago matinda ndahita njya ku ndirimbo bita Yesu Araje. Ni korali bita Umukororombya, iyo ntago iri gukora. Hano korali ziri gukora turajya tureba mu kwezi kumwe. Hano rero bo bamaze amezi 3. Rwose mugire vuba muduhe indirimbo, abakunzi banyu mubahe indirimbo biyumvire ubutumwa bwiza, dore ko n'insengero ubu batangiye kuzifunga. Ni ngombwa guha imbaraga gukora online cyane kurenza uko byari bimeze. Rero hano ntago matinda ndahita nza mu karere ka Nyamasheke. Hari korali yaburiwe irengero bahita Future Hope. Iyi korali yagiye, abantu mufite amakuru muze kuyaduha. Wenda ubutaha tuzajya tunahamagara bamwe muri bo batubwire kuki batari gukora, baduha amakuru. Ego Future Hope yo imaze amezi 3, imyaka 3 cyangwa imyaka 3. Bahirukira alubumu irimo zirandirimbo Tinyuka Mugenzi, Ugana na Yesu, izindi nyinshi. No mu rusengero indirimbo abantu bagiye bakunda, sinzi hano bagiye gusa. Korali ziganje mu rubyiruko zirakora igihe gitoya ubundi ukafya. Ubwo no kuzareba amakuru mu kiganiro gitaha tukareba. Turahita tuza kuri Shekina Group. Iheruka indirimbo bita Jehova, iri mu kazi, iri gukora, imaze ukwezi. Good. Ngira ngo bafite n'izindi zigiye gusohoka, niyo makuru mfite. Mboni sawa cyane. Hanyuma korali bita Inyenyeri z'Ijuru yo murayizi cyane kuri la ndirimbo ya coronavirus yaramamaye cyane. Bo ndabona baheruka imbabazi, maze amezi 3. Ntago muri mu kazi, bimeze bite? Nta kintu mubura, ahubwo ndi kwibaza kuki mutaduha indi ndirimbo. Ikindi reka duhite twihuta cyane tujye mu karere ka Karongi.
reka mpere kuri ndirimbo bita Uwiteka. Bari gukora ni korali yitwa Inshuti Nziza Family, imaze ibyumweru 2. Ni sawa cyane, sawa cyane kabisa, ni indirimbo wareba. Hanyuma reka mitenja hariya ku bitaro bya Mugonero, ubwo ni kuri Ngoma, bita kuri Ngoma muri Karongi, hari korali bita Le Triomphe. Bari gukora nabo, bafite indirimbo nyinshi cyashya badasanzwe, nabonye bayishyizeho. Bameze neza. Korali ikorera muri Auka yahara kuri Ngoma, ya sawa cyane. Hanyuma ndahita njya kuri aho bwikorali bahe. Korali yitwa Mitsiye ibahe ko ntajya nyibona. Ikorali irazwi cyane, ahubwo sinzi impamvu itari gukora. Ntabwo nzi ikibazo kirimo, nabo nukuzareba tukareba bimeze bite, kubera ko ni korali ikunda kuba kabisa imeze neza. Baheruka indirimbo bita Nabonye Amahoro, imaze igihe pe, ntabwo inayitindaho. Njye kuri Saved by Grace hakurya ku bitaro nabo baheruka indirimbo yitwa Ndifuza Kugerayo, imaze amezi 3. Mugere kwa muduhe indirimbo tuyumvire. Muduhe indirimbo tuyumvire kabisa. Hanyuma ndahita nomoka ku kirwa, ubwo ndakeka ari kirwa hakurya Impembe, hari korali bita Batajuru Family Choir. Amakuru mashya nuko ejo bafite n'igitaramo cyo kumurika album ya. Abo bari mu kazi bameze neza, korali yiganje mu rubyiruko. Baheruka indirimbo bita Nzamubona, imaze ukwezi. Yarebwe n'ibihumbi 15 birenga. Ni sawa cyane, bafiteho video 2 kuri YouTube channel. Mukomerezaho, courage cyane. Hanyuma ndahita nomoka nje kuri korali bita New Jerusalem Choir hakurya imurangara. Ntabwo muri gukora kabisa. Mugere fa muduhe indirimbo, mukunda kugira indirimbo nziza, abantu barabakurikira barazikunda cyane. Muheruka indirimbo bita Inkuru, imaze amezi 9. Ko mupira amasengesho. Reka nizire ku muvuga, hari korali bita Holy City. Heruka itabaza, abo bari gukora. Byiza cyane, imaze ibyumweru 3 birenga kurya. Of course. Reka mpite nizamukira mu nkambi ya Kiziba, hari korali bita Last Voice. Baheruka indirimbo yitwa Kwishushanya, imaze umwaka. Ntabwo muri gukora pe. Ntabwo muri gukora, sinzi uko bimeze. Mudufashe, muduhe indirimbo tuyumvire. Ahubwo hari korali byawe bidasobanutse bayita Is Coming Singers. Ibyo ndabona bidasobanutse, indirimbo zabo nta nubwo ziri kuri YouTube channel yabo. Ndabona umuntu wazishyizeho kandi neza bamwita Nzovu Emmanuel. Niba ari manager wanyu simbizi, ariko ni kwa kundi usanga korali yarasoye indirimbo ntiziteho, abantu bakagenda bazaplodinga gutyo. Ntabwo ari byo rero, mugire vuba icyo kibazo mugikemure. Reka nimanukire Kibuye mu mujyi utajya uhinduka uko wari urejo n'ubu ni kuri. Cyakoze ku mazi harahinduka amahoteli, mukunda kujya gusohokerayo byo. Nubwo numvise hari korali yabavuzeho y'Igisenyi. Ndaje ndayibabwira ngo abantu bajya ku mazi bavuga ngo isi ryoshye nk'umuneke. Ngo isi iraryoshye, ngo basubize kuri ryoshye nk'umuneke, ibintu nk'ibyo. Rero ndahera Kiniha, ku itoro rya Kiniha hari korali bita Mide Jesus. Si korali yagiye kukomoka byara. Abantu mufite amakuru mwaduhaye amakuru. Iyi korali niyo yahagarariye uburengerazuba muri yubile iraye imyaka 100 twakoreye Remera. Sinzi ikibazo cyajemo, ni korali rwose yari imeze neza, ariko muri iyi minsi wapi mbega korali babaje we. Baheruka indirimbo bita Turi mu Rugendo, imaze umwaka. Ntabwo nzi ikibazo kirimo, ariko ikibazo kirimo kirakomeye. Kuba baba bamaze umwaka badashyira indirimbo hanze ni ikibazo. Utubazo turimo rero no kudukurikirana tukanakemuka, mukaduha indirimbo ko mukunda kugira indirimbo nziza cyane. Muburo yo rwose ntacyo mfite cyo kuyivuga, kuko indirimbo baheruka bayita Mwuka Wera Lyrics, imaze amezi hafi umwaka.
umwaka ugiye kuzura urabura iminsi mikeya nabo ntabwo bari gukora simbatindaho reka njye Galilaya ni korali yarabuze David bimeze bite ko mutubwire rwose iyi korali yitwa Bungeri baheruka indirimbo birarangiye imaze imyaka 2 nuko byarangiye icyo mbona baheruka mu mezi 8 ni igitaramo cyarimo Ambassadors of Christ choir igitaramo cyari kimeze neza ariko ntekereza ko cyanaflopinze gutyo ariko Abungeri ntago bari gukora sinzi uko byagenze korali ndi kubona cyane imeze neza cyane wow iyi korali tunayishimire tuye bravo amashyi rwose ngayo wow iyi korali yitwa New Hope bazamuwe n'indirimbo bita Umpindure kuri bimaze kurebwa n'ibihumbi 130 birenga ndumva ni mezi 3 hafi aho baheruka indirimbo bita Mu Nyanja imaze ukwezi byiza cyane kwezi kurenga iminsi ni sawa cyane bo bari mu kazi bameze neza courage cyane nta bindi ndenza reka nigire Rubengera hari korali bita Penuel iyi korali rero indirimbo cyashya ujyeho muyirebe izina ntabwo ndi kwita ndibona cyose ariko bayita Amavuta indirimbo bayita Amavuta bagarukanye Amavuta ariko rwose ishusho hafi na audio numvise ari bira cyo urebeye kuri mix na mastering gutyo ntago mpatinda ariko bira kanikomereze reka nikomereze nge kurumuri rufite indirimbo nshyashya igiye kuza bakoze Kaminson baheruka indirimbo bita Urutare urumuri bari gukora bameze neza cyane n'ubundi ni kwitoro rya Moriya ho Rubengera muri Karongi Rutsiro no comments Ngororero no comments murambabariraho ntago nahagiye cyane kubera ko ibintu bibari byinshi kamite nigira Rubavu muranyihangana ngiye Rubavu mba ndi kunyura mo nirukanka cyane Rubavu ndajya kuri korali bita Right Family maze amezi 3 iyi korali ariko nayo ntabwo iri mu kazi neza 3 ni menshi twebwe tuba turi kureba nibura mu kwezi kumwe iyo korali biri gukora fresh kubera ko abantu ntago barambirwa ego ndihutange kuri Hallelujah Family choir korali indirimbo ni nziza nawe wajya ukayireba indirimbo ifite ubutumwa hano babwiraga abantu mujya ku mazi Gisenyi Karongi Muhazi n'ahandi hatandukanye kurya ubuzima muvuga ko isi ryoshye ngo basubize ko iryoshye nk'umuneke cyari mu bintu byinshi ngo mujye muzirikana umunsi w'urubanza nge ntaho njya niyo mpamvu ntarimo ntabwo njya kuryoshya Hope Family choir baheruka indirimbo bita Hosiana imaze amezi 4 ntabwo muri gukora mu indirimbo nshyashya kabisa twiyumvire korali yo kwa Richard ndabashuje cyane abavandimwe kabisa aho Rubavu ni sawa cyane ntabwo ndatinda ngana ku musozo ndaza ku gace nako kahise gatangira muri iki kiganiro kitwa Top 5 Hit Song indirimbo ziba zikoze neza cyane yaba audio yaba amashusho ya ndirimbo imeze neza cyane iri hits iri ku rwego rwo hejuru hano rero abarajya batora kuko murajya mutorera kuri nimero ya WhatsApp ya 078818404664 078818404664 iyo ni nimero murajya mutoreraho hano rero hari ibyo turajya twibandaho kuri audio message kumva ko indirimbo yanditse ari ukuntu indirimbo kabisa uyumva kumva ifite message iri kuri gahunda abantu binjiyemo neza mu myandikire kumva ko iranditse kabisa hanyuma cyo nakivuze tukajya no ku muziki instrumental beat kabisa uburyo umva beat ko ikoze kick irimo fresh snare irimo hats byose piano uburyo read ducuranze nyine kumva muziki kabisa umeze neza ibyo nabyo birajya bikonta
tuze kuri sound vocals, uburyo abantu baririmbye. Hari uburyo bawumva nko muri studio amakorari nibyo yaragiye recordinga, nubwo ngo hari amakorari mutira baririmbye muri record, ibyo bintu nzabigarukaho ntago nzaheza. Hari uburyo noneho korari igenda muri studio ukumva soprano irimo neza, alto, tenor ariko yukumva ntirimo neza, umva hari nyine namwe murabyumva, wenda bass rimwe. Rero hano tuzajya tubyumva byose, tuzajya tumva amajwi yose uko arimo kabisa, uko ameze neza. Tuzajya tureba kuri mixing na mastering, ibyo nabyo tuzajya tubyitaho. Hano ibintu bigomba gusobanuka. Kuri video tuzajya tureba script, uburyo video iteguye, uburyo mwayiteguye, traduse n'uburyo n'ibintu bigenda bikurikirana. Tuzajya tureba kuri quality ya video kabisa, iyi quality yo abantu benshi bo izajya bagonga cyane, kuko iki cyo ni ikitondero. Uburyo video imeze, ugirembere, uburyo nyine ishusho rimeze, murabyumva cyane. Tunarebe ku kintu cyo kudirecting, uburyo bimeze kwa kundi uburyo n'abantu bambaye n'ibiki byose byinshi cyane. Tuzajya tureba kuri editing, uburyo video yeditinze, hari uburyo video iba yeditinze neza kabisa ukabona ni sawa, ubwo ababyumva mwabyumvise cyane, ababizi mwabyumvise cyane. Hanyuma tuzajya tunareba no kuri kara, uburyo video iri gusa, bya bindi nababwiye ngo video irahiye, biriya nababwiye byo kuba amashusho nyine adasa neza, kuba video nyine ubona kabisa kuyireba iryoshye. Hari n'ukuntu ureba video ukabona iraho nyine, namwe murabyumva. Ibyo tuzajya tubyitaho uko abantu bambaye gutyo. Yego, tugana ku musozo rero, reka mbasomere indirimbo muzatora muri top 5. Ubwo mwatangira n'ubu ngubu nta kibazo gutora, na hano muri comments hasi mu kiganiro watora nta kibazo, ariko no kuri ya nimero ya WhatsApp 0788 18404664 wayitoreraho nayo ukandikaho rimwe, nimero rimwe ni iyi, nimero kabiri gutyo ukagera kuri 5. Ngiye kubasomera indirimbo rero zajemo kugira ngo tugane ku musozo. Hari Saba Imbaraga by Hope Family Choir. Saba Imbaraga by Hope Family Choir, hakaza Umpindure by New Hope Choir, hakaza Aho Yesu Ari by Holy City Singers Choir, Sikubwacu by Inyenyeri z'Ijuru Choir, Urubyiruko by Hallelujah Family Choir, Abisirayeli by New Jerusalem Choir. Hano hakaza Amavuta by Penuel Melody Singers, Vugana nanjye by Mu Biganza Byera Choir, Umunsi Umwe by Right Family Choir, Baganira by Abungeri Family Choir, Mu Rusengero by Saved by Grace. Nizo ndirimbo nashyizeho, muraza gutora, tuzarebe indirimbo 5 zizahiga izindi, mwita kuri bya bindi navuze haruguru. Rero nuko nge nsoje ikiganiro cyo n'ubutaha. Ibitekerezo mwajya mubishyiraho, mwibuka gukora subscribe, like, share, comments n'ibindi byose, watchinga video. Ibyo ibijyanye n'iki kiganiro cyo nakagaruka, ariko ndanakwibutsa ko Unity Star TV yaba TikTok turiho, n'ubundi zina niryo, yaba Facebook, Instagram, byose ni kimwe, n'ahandi hose ni kimwe. Mwajyaho mukadufollowinga, mukaduha n'ibitekerezo. Ndabashimiye rero, mukomeze kugira weekend nziza, ni Sabato nziza.